Kuri ubu imirimo irarimbanije yo gutunganya umuhanda unyura iruhande rw'ikiyaga cya Kivu uturuka Serena Hotel mu murenge wa Gisenyi ukanyura Marine ukagera kuri Brasserie mu murenge wa Nyamyumba. Bamwe mu bafite utubari n'amahoteli byubatse ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu bavuga ko hashize igihe kinini bategereje ikorwa ry'uyu muhanda, bakaba bizeye ko numara gushyirwamo kaburimbo uzoroshya urujya n'uruza rw'ababagana. Kuvuga ko ahantu uyu muhanda ugiye kunyura nana dufite ibikorwa by'amahoteli n'utubari, no kuvuga ko iyo umuhanda ari mwiza bamukerarugendo babeshe. Urugero, hari nk'amamodoka magufi atabasha kugenda mu muhanda mubi arahagera, numva ari ibintu byiza cyane bagiye kudukorera. Uko mbere abakerarugendo baraza baza bari kugendera mu muhanda wa kaburimbo, ariko bagera kutugana ngo bagere aho dukorera, ugasanga baca mu muhanda utameze neza. Ibyo bigatuma bahagera babona nk'aho mengo n'ahantu hatarakogwa neza, ariko ubu ngubu bazahagera atakibazo na kimwe kibateye. Babone ko kuva ahantu hatandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda bagera hano iwacu, naho nyene ikaburimbo rihari. Ibyo bizadufasha cyane. Ku rundi ruhande ariko, abafite inzu zisigaye mu manegeka yatewe n'ikorwa ry'uyu muhanda bavuga ko imashini ziwutsindagira zirimo gutuma izo nzu zisaduka. Iyo bari gutsindagira hano imitingi iratingita cyane, ikagenda bisatagura inzu gahoro gahoro. Burari igihe bazarangiza gutsindagira umuhanda kuwukora neza inzu yarashizeho. Gusa umuhanda byo nk'uko bigaragara udusize mu manegeka, ngubu urabona ko inzu ziri hejuru. Urabona zino mashini zifite ingufu zikoresha ingufu nyinshi cyane, ubwo ni ukuvuga ko n'izi nzu zisigaye zizasatagurika. Twese uko turi kwangirizwa no ku muhanda badusize mu manegeka, bakatubarira ng'abandi bose tukishyurwa tukajya gushaka ahandi ho gutura heza, ariko tukava mu manegeka. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko bwashyizeho komite ishinzwe kugenzura abashobora kugirwaho ingaruka n'ikorwa ry'uwo muhanda Serena Marine Brasserie, kugira ngo bazahabwe ingurane nk'uko umuyobozi w'akarere Habyarimana Gilbert abisobanura. Ariko nk'uko bisanzwe iyo ibikorwa byatangiye hari igihe bishobora kuba ngombwa yuko n'ubundi hashobora kubaho ubundi ibindi bikorwa byo gutanga ingurane, igihe bigaragaye ko mu ikorwa ry'umuhanda hari abagezweho n'ingaruka z'imikorere y'imashini. Icyo kibazo rero ubwo tugiye kugikurikirana mu rwego rwo kugira ngo igihe umuturage uwo ari we wese yagaragara abe yafashwa kuba yabona ingurane cyangwa se yafashwa mu bundi buryo. Icyiciro cya mbere cy'uyu muhanda Serena Marine Brasserie biteganijwe ko kizarangira gukorwa bitarenze ukwezi kwa 12 uyu mwaka wa 2019. Uyu muhanda ukazakomeza gukorwa ukagera ahitwa mu Kimbiri, aho akarere ka Rubavu gahurira n'akarutsiro, naho mu kindi cyiciro uyu muhanda uzazamukira ku Irambo uvuye kuri Brasserie uhure n'umuhanda wa Kivu Belt werekeza mu karere ka Rutsiro n'aka Karungi. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Habyarimana Gilbert avuga ko usibye ubukerarugendo uwo muhanda witezweho kuzamura ubuhahirane n'ubucuruzi. Ariko ni n'umuhanda n'ubundi uzateza imbere ubucuruzi, kubera ko ugera hagiye kubakwa n'ubundi icyambu cya Brasserie. Ariko nanone ni n'umuhanda ugera hariya ku ruganda runini rwa Brasserie. Ibyo byose rero bizazamura nanone n'ubucuruzi. Biteganijwe ko umuhanda wose uzatunganywa uzaba ufite uburebure bungana n'ibirometero 14, imirimo yo kubaka ikazarangira mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka utaha wa 2022, utwaye amafaranga y'u Rwanda arenga miliyari 14 z'amafaranga y'u Rwanda. Fredy Ruterana, mu karere ka Rubavu.